isi ni ishuri mwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kubutaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe nibivuze kuzatsindwa ikizamini cya mwarimu ubuzima cyane ku ikizamini cyangwa ari musanzwe ari suzuma ry'uko bikubyiye kwigishije ntabaga ari cyo gipimo cy'ubwenge niyo mpamvu hari abantu babaga bambere mu ishuri risanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaho umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye akaba abandi babaga banyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi bakaba barabishoboye bakoresha abandi babaga bambere tekereza kuyiza amasomo menshi umwarimu w'ubuzima yatabarutse bamugeranye n'inzu y'ibitabihiye umusaza utabarutse n'inzu y'ibitabihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahari isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo umusaza w'umwubatsi wari hafi kujya mu kiruhuko cy'izabukuru yegereye boss we aramubwira ati boss ubu rwose ndabona niteguye gufata ikiruhuko cy'izabukuru ndashaka guhagarika kano kazi nkajya kwita ku muryango wanjye namaze imyaka myinshi ngukorera ku buryo umuryango wanjye utabashe kumbona mu buryo buhagije igihe kirageze nkabegera nabo nkabaharira umwanya byibuze mu gihe nsigaje ku isi sinshaka kuzicuza ko nahugiye mu gukorera amafaranga nibagirwa kubonera umwanya uhagije umuryango wanjye boss yarababaye cyane kubera ko umusaza yakoraga akazi ke neza yagize uruhare rukomeye mu bikorwa by'ubwubatsi uwo mu boss yagiye apatana bose nta kundi ari kubigenza uretse kuba icyifuzo cy'umukozi we ariko mbere yo kumuha uburenganzira ngo asezera akazi burundu yaramubwiye ati mbere yuko usezera akazi ndakwifuza ikintu kimwe gusa urabona ko dufite ibikorwa byinshi bitararangira ndifuza ko wazasezera nyuma yo kumfasha gukurikirana no kubaka inzu imwe byibuze umusaza w'umwubatsi yarababaye aribwira mu mutima ati koko uyu mu boss kucya akunda amafaranga cyane igihe cyose namaze mukorera ubutaruhuka ntaranyurwa nigomwe umuryango wanjye kubwa ibikorwa bye none nige nifuje kwisangira umuryango aracyashaka kunkamuramo koko ashaka kunkamuramo imbaraga umusaza yabyemeye ahatiriza ariko ubushake bwo gukomeza gukorera boss we bwari bwayoyotse rwose iyo nyubako ya nyuma yayikurikiranye nabi cyane ayubaka yijujuta ayubaka nabi ugeranyije nuko yarasanzwe abikora ayikoreshaho ibikoresho biciriritse bya make cyane muri make yayubatse uko yishakiye ayubaka Imana na bosi we kubera ko atahise yihutira kumusezerera mu kazi kandi yarabyifuzaga cyane nyubako amaze kuyubaka yimurikiye bosi we amaze kuyimurikira bosi we aramubwira ati twabanye neza wanamfashije bikomeye nageze kuri byinshi kubera wowe muri make ntabwo nifuza kugutakaza rwose ariko nko wabimbwiye umuryango wawe nawo uragukeneye rero imfunguzo z'iyi nzu zigumane iyi nzu nyiguhaye nk'impano y'uburyo wambereye umukozi w'umugisha wakoze byinshi muri imyaka yose tumaranye nta kindi nabona nakwituretse kuguha iyi nyubako ikakubera urwibutso rw'izindi zose wubatse mu gihe cyose twamaranye ya baba musaza yaguye mu kantu arumirwa bose agira ngo nuko yishimye kubera impano hawe ariko musaza yari yumijwe n'uburyo iyo nzu ahawe ariyo yubatse nabi mu mazi yose yubakiye bose we yicuza impamvu atakomeje kuba umunyamwuga no kugikorwa cye cyanyu isomo ririmo rero namwe muraryumva buri munsi iyo ukangutse bigakunda ni nk'amahirwe ubuhawe yo kunoza buri murimo wose werekeje amaboko ukawunoza neza nk'uwikorera amafaranga insinzi amahirwe bikurikira akazi kanoza amahirwe agera kuri buri wese uyategereje ariko iteka ryose agumana n'uwayeruhiye kugera no ku munsi wa nyuma iyo muri wowe rero wishyizemo ko buri gikorwa cyose ukoze ugomba kukinoza nk'uwikorera nta kabuza amahirwe n'amafaranga biragukurikira buri murimo wose werekeje amaboko ukorana umwete kandi ukora uko bikwiriye nta wamenya isi ntabwo ifasha babikoze neza ifasha babikoze uko bikwiriye gukorwa buri gihe rero amahirwe asanga babikoze uko bikwiriye gukorwa ntabwo ari ababikoze neza nigeze kubaho urugero rw'amakipe abiri mu kibuga abari gukina umupira w'amaguru
ikipe zishobora gukina imwe igakina umupira uryoheye ijisho igashota amapoto inshuro ijana igacenga igahusha n'uburyo bwinshi bwabazwa ya indi yitwa ko yarushijwe yakininye nabi ku munota wa nyuma ikadomekamo agatego bikarangira ariyo yegukanye igikombe isi rero ntabwo ifasha babikoze neza ifasha babikoze uko bikwiriye gukorwa kuba bisa neza nibisobanuye ko ariko bikwiriye gukorwa gerageza buri muri munsi werekeje amaboko waba wikorera cyangwa ukorera abandi ukora uko bikwiriye gukorwa ukore nk'uwikorera amahirwe azagukurikira ikikoze cyose kinoze kugeza no ku munsi wa nyuma hari ijambo twigeze kwiga rivuga ngo niba wiyemeje gukina kina ariko niba wiyemeje gukora ntuzigera ukina na gato ntuzigera ukinata niba wiyemeje gukina kina ariko niba wiyemeje gukora ntuzigera ukina na rimwe niba ari akazi shyiramo imbaraga zawe zose zishoboka muri make tanga ijana na mirongo itanu ku ijana by'ibyo usabwa niba ushaka kwitega umusaruro w'ijana ku ijana ako niko twasigarana tanga ijana na mirongo itanu ku ijana by'imbaraga zawe by'ibyo usabwa niba ushaka kwitega ijana ku ijana by'umusaruro ubuzima buhemba abakora nk'abikorera muri buri gikorwa cyose bakoze waba wikorera cyangwa se ukorera abandi